Serivete ishimwe nkaba ndi mukobwa w'umunyarwanda nkaba ndi managing director wa iba water group rero naho twinjira dutanga iki gisubizo tugafasha abantu mu mavuriro ku ishuri n'abantu ku giti cyabo mu mago yabo ku head offices bifuza kubona amazi yo kunywa meza kandi bitabahenze batugurira rero tubagurisha rero izo systems izo systems rero tukazayisitara aho hantu bakorera aho ariho hose yaba ari muri ofisi yabo na hehe tuyakonekta rero n'amazi yabo ya WhatsApp ya robine asanzwe ajya gusohoka rero muri ya system atunganije neza ku buryo nyine yujuje ubuziranenge bwo kugira ngo dukoresha strategy mu rugo iwacu tusakara kubera ko mama yari ari kuhubaka ariko turangije nimba project irangira neza amazi adakomeje kuduhenda ariko ngiye ngira nyine amatsiko nza kugira amatsiko uyu burya abantu baho ngaho babaho n'ayo mazi ahenze bityo ikintu cye navuga ngo cyazanye inspiration yo muri ushaka gutekereza n'icyo abantu yabakorera tangira nyine nkoresha y'amazi yacu tuba twazanye twakwiye kurira kenshi aka sisiteme yo kuyayungurura tuyikoresha gutyo ubwo abantu duturanye bose batangiye kubona amazi bigenda byaguka buhoro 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 mu buryo bwo kubyagura amakuru no water plant ubwo mbonye gufatanya mu bikorwa na WhatsApp urumva ko yakwinjira muri ya industry y'amazi ugenda umenya n'ibindi bigiye bishamikiyeho byinshi naho izi sisiteme zo kuyungurura amazi zaturutse ntabwo natangiranye n'ibikoresho byinshi nta n'ibintu byo kuvuga ngo capital nini cyangwa iki kuko nakoresha agatanke yo mu rugo na sisiteme nayiguza mama wanjye niwe wangurije amafaranga yo kwigura idahenze nayiguze amafaranga makeya nka magana ane ariko kubera ko nyine ako kantu kari kari aho utangira kubikora gutyo n'iyo waproachinze mu investa ntabwo ngiye nakoresheje amabanki naproachinze abaje investasi ariko urumva baba motive kugufasha kurusha iyo wenda kubivuga gusa nk'igitekerezo kandi nawe njye iyo kubera kuba nari narabikoze mbona ukuntu byinjiza amafaranga kandi byangoye njya gukura amazi ku muhazi icyo gihe noneho nari nzi icyo nsaba nari nzi ko nsaba nk'umuntu udashaka kwegisipurata suse runaka yego ubu sisiteme nayibonye kuri google nyine nagiye kuri google ndakora risaci ngenda mbona zimwe nkazifata nkabashaka abantu nzi bafite ubumenyi cyane mu bintu by'amazi nkamubaza ya izo sisiteme zirahari by'imiti bakananyobora ahantu njya kuzikura aho ngaho rero nagiye njye ni ubamaga informasiyo zihagije z'uburyo zikora sisiteme rero nyine ntabwo yakoreshaga mu porodishinike cyangwa iki ni tekinoloji bita inshuwarensi wota purifaya yuvi iyungura amazi ikica mu mikoro ikica imyanda yose ishobora gutuma amazi nyine agira efekiti mbi ku buzima rero ni gutyo iyo sisiteme yakoraga ikoreshwa nyine n'amashanyarazi twaracumekaga agacamo navuye muri tanka agacamo aho hantu nabiguriye ni nabo baje kuyinyesitari kuva icyo gihe kugeza uyu munsi twatangiye igite kirangiye 2015 byatangiye gukora neza nkabyi registering officially 2016 ubu ngubu rero twatangiye dusatanga ku rugo 20 ubu project turi kurangiza gukora dufatanyije na WhatsApp izatanga ku miryango 1000 muri rurangira
rero navuga ko nyine bigenda bikura urumva niba aba beneficiaries bazamutse na revenues bazamuka na impact iyo impact dushaka kugera muri community nayo irazamuka kuko twafashaga imiryango 20 yose dushaka kubifasha imiryango 1000 ikindi ni uko nahangaha I Kigali dufite ino shop y'ama treatment technologies nabyo ni byaje bituma ibyo byo bikora neza kandi ibindi nabyo rero bimaze kuzamuka dufite abakozi hafi 8 Kayonza dufite abakozi na bo 7 ahangaha tumaze kwesitarira ibigo by'amashuri bigeze kuri 6 turimo turategura no kulonca izindi products noneho ku buryo dushobora n'abantu basanzwe bose muri rusange bashobora kubona amazi yo kunywa ku buryo bworoheye bigenda rero bizamuka navuga ko naho aho bigeze numva nkishimiye ikindi ni uko twagiye tuba recognized mu buryo butandukanye tukabona ama awards umwaka ushize twabonye award ya kunegeza pe bagasa gusahura muri business imbogamizi ibyo ni ikintu wanza kwakira mbere na mbere zimwe mu mbogamizi nyine cya mbere hari ukuba yari startup ntabwo ako kanya abantu bose bahita babimenya uhita utangira gukora sales nk'uko ubyifuza ikindi nyine ni za challenges zindi zose duhura nazo muri business wenda uyu munsi wishyize akantu kintu ejo kugihindura maintenance turimo two mutwari ntabwo ari ibintu bikomeye cyane ni ibintu mbona ko bishobora kugorana igihe turi gukora ikintu kitakurimo ariko iyo kubera ko tubikora tubikunze na team mfite na strong ubona ko biyumva mu byo dukora ntabwo bitugoriye tubona imbogamizi tubona ari uburyo gusa bwo kwiga bwo kudufasha kubona mu experience rero nk'umuntu w'urubyiruko iyo ubasha kureba ukamenya yuko wenda ahantu uba nta mazi ahari ni urugero aho kubura n'urubuga ngo ugirira katuzanira amazi kujya nawe uragenda akabura ni iki kintu n'ubwoba kugira ngo icyo kibazo abandi bahurana nawe urimo kibabangamiye ni iki wakora kugira ngo gikemuke ni kimwe n'ubundi niyo ujya no mu isoko ukagenda ukagura ukabona wenda hari umwenda ushaka ntabwo uri kuwubona hari dizayini wumva wifuza ntabwo ubasha kubibona nk'uko ubishaka hari icyo n'icyo utekereza icyo utekereza ushobora kugikora kikabera igisubizo n'abandi kandi nawe kikakubera business opportunity rero nibaza ko birashoboka urubyiruko kandi ntabwo ari kare iyo ubasha gutekereza ko hari icyo wakora ntabwo uba uri muto uba ukuze bihagije ku buryo ushobora kugikora rero numva nyine kandi igihe kimwe n'igihe ni iki kugira ngo umuntu akore akiri muto gifite imbaraga nta caragezi nyinshi ubona arahura ikintu nababwira ni uko hari opportunity tuba twarahawe icya mbere hari izo mbaraga leta ishyiramo kugira ngo ihindure imitekerereze y'abantu ku nzego zose ko umukobwa arashoboye umugore arashoboye iyo rero ni opportunity twagakwiriye kubyaza umusaruro uretse no kuba bahindura imyumvire harimo no mu buryo bufatika amahirwe ahabwa abakobwa ahabwa abagore menshi arahari iyo umuntu ahagurutse akashaka kuyamenya uragenda ubibona hari ama organizations menshi ubona ko nyine ashishikajwe no gufasha abakobwa n'abagore ikintu nababwira ni uko ayo mahirwe ahari ni uko navuga ko it's up to us kuyakoresha ni uruhare rwacu kugira ngo tuyafate tuyakoreshe ikindi ni rero kwitinyuka ku uko bashoboye ntabwo ngiye mbona ku bwanjye ahubwo umugore cyangwa umukobwa ashoboye cyane ko niwe muntu ushobora gufatanya ibintu byinshi icyarimwe kandi akabikora kandi byose bikarangira neza ushobora kwiga tukabona ababyeyi bamwe akaba ari umunyeshuri akaba ari akora akaba afite urugo afite abana afite ibintu byinshi kandi byose akabikora byose akabirangiza neza rero bikwereka ko nyine umugore ni umuntu ukomeye ufite ubushobozi butangaje
yavuze ko nta mpamvu yo kwitinya. Niwe umuntu udashobora gukora inshingano icumi icyarimwe kubera icyo utatekereza ikibazo kimwe muri community ukagishakira igisubizo kuki utatinyuka ukajya hari ugakora kandi ukabishobora. Abaza rero ko ni bakeneye gufunguka maze akabona imbaraga zimurimo n'ubushobozi. Ntabwo ndagera iyo nshya ndakiyubaka. Ubungubu ibyo tugikora ni ukubyubaka nyine kugira ngo noneho bibashe kugeneratinga n'abakarabe neza. Nko mu rwego rufatika ni kuba like ino project yabyara indi yego iyo ya Kayonza ikabyara iyi ngiyi uyu munsi. Ntabwo ndagera aho nubwo ari njye wireho ngo ngewe nameze gute ndacyafite inzozi zo kumenya ngo isike ibyo nubatse bimaze gufata iheritu mirongo n'icyari menye ngo ngewe inzozi zigejeje ariko definitely biba niko kazi kanjye. Ikindi nkora niko kazi kanjye bifite abandi byahaye akazi nawe umukozi dukoresha iwawe ushoboye nawe ushobora kwitunga nayo tuyikonekta na WhatsApp ufite ahantu uyikonekingira hari inyuma noneho aha ushobora kuhagoba amazi ashyushye agereranije nakonje ameze nka barafu ubwo rero nayo asohoka donc bimeze nka water dispenser ariko at the same time yanayunguye amazi kuko nko kugira ngo ugure water dispenser gusa ubwo ugura n'amazi yo kunywa ukagura kimwe ukagicomeka kuri robine nice ikindi kirori kimwe dufite rero n'utungufu dutoya tudutoya ukuntu two dukora tugacomeka kuri robine yego tugacomeka kuri robine nako gafite sisiteme yitwa reverse osmosis nayo ikuramo amamoto nako ushobora gukoresha nk'amazi yo kogesha imboga yo kogesha indobo muri pizine cyangwa se no kunywa ibigeti ariko ahantu kandi gatandukaniye n'izindi ni kuko kaba gafite life cyangwa se kaba gafite igihe kadashobora kumara kadashobora kugura litiro igihumbi n'ijana na mirongo ine ni hafi metero kibe irenga mu gihe kingana iki biterwa n'ukuntu yakoresha urumva uri wawe wenyine mu rugo rumwe igihe uzajya kukonsumingira riti igihumbi magana ntabwo ari cyo kimwe wenda no muri restaurant cyangwa se gusa nyine tuba dufite n'amasuku ya pansi iyo ya due time yako irangiye ukatumenyesha tukagushyiramo kandi ibyo rero ni ibintu n'izi zose tuba dufite amapiyese yazo umuntu tuzisitoringiye aduhereza na tumuhereza na garanti y'imyaka itatu tukaba tuba tuzaranga gukorera maintenance umwaka wose tuba twarakoze amawota kiyosike kuko hano twari dukora fata wota source imwe runaka iri ahantu hasi kure y'ahantu batabasha kugera byihuse biboroheye tukayinsitara y'amapompe n'amatiyo tukagura y'amazi hariya tukayazamura tukayadukorera amawota kiyosike ahantu nyine hagiye hegereye abantu aho abantu bakaza kugura amazi makumyabiri n'irindwi bitabifisanzwe ndifuza kugera kure nk'ubu ngubu dushaka kwegisipandinga tugashyira sisitemu zacu muri east africa like uganda kenya apana gusa east africa all over africa kuko ikibazo cy'amazi ntabwo ari ikibazo cyo mu rwanda gusa cyangwa se muri kigali ni ikibazo kiri ahantu hose hirya no hino muri africa cyane cyane inzozi zanjye rero ni ukubona iriba nini muri africa across different african countries inzozi zanjye navuga ko kubona abantu benshi bafite akazi kubera iriba kubona abantu babona amazi meza bakanywa amazi asukuye bakababuza amazi mu mago yabo bakayabonera igihe izo nizo ntabwo ni zo nzozi zanjye kubona ntabwo contribution iriba rigeze aho ngaho